Banyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, tugomba kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe buri munsi. Ku itariki ya 10 Ukwakira buri mwaka, ishyirahamwe mpuzamahanga ryita ku buzima bwo mu mutwe rifatanyije n'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima, bizihiza umunsi wo kwita ku buzima bwo mu mutwe hagamijwe gukangurira abatuye isi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. U Rwanda rwifatanyije n'ibindi bihugu byo ku isi kwizihiza uwo munsi wahariwe kurushaho kuzirikana ku ruhare rwa buri wese mu kwita ku bafite ibibazo byo mu mutwe no kubafasha kongera kugira uruhare mu buzima bwa buri munsi. Ibyo bigakorwa bijyanye no kubarinda akato bakabakorerwa. Niyo mpamvu guhera ku itariki ya 10 ari uyu munsi kugeza ku itariki ya 20 Ukwakira 2008, iyo minsi yose yahariwe ibikorwa byo kwizihiza no gukangurira Abanyarwanda muri rusange uburyo twafatanya mu gukumira no kwita ku bagaragayeho ibibazo byo mu mutwe. Insanganyamatsiko yatoranyijwe uyu mwaka w'2008 iragira iti: twese hamwe duharanire gusobanukirwa n'ubuzima bwo mu mutwe tunarwanya kato. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, namwe inshuti z'u Rwanda, ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ribona ko ubuzima bwo mu mutwe atari ukuba umuntu atarwaye cyangwa adafite ibibazo byo mu mutwe gusa, ahubwo ari ukumererwa neza mu mibanire n'abandi no kumva muri we atekanye, ashobora gukoresha ubushobozi bwe kugira ngo ahangane n'ibibazo bimugarije. Kuri ibyo ikaba yibutsa ko bikenewe ko hazamurwa imibereho y'abantu ikarushaho kuba myiza, ndetse n'ibibazo byo mu mutwe bigakumirwa bikanavurwa neza. Kugeza ubu 450,000 z'abantu ku isi bagaragayeho ibibazo byo mu mutwe binyuranye nk'ibyo gukoresha ibiyobyabwenge. Abenshi bafite agahinda katagaragarira buri wese, umuntu akigunga, kandi abenshi muri bo ni abatarigeze babona ubafasha na buto. Hejuru y'ako kababaro no kutabona ubufasha bukwiriye, kandi mu gihe abagaragayeho uburwayi bahabwa akato no gukumirwa, ibyo byose bikaba byongera umubare w'ibibazo bagaragaza no kutitabwaho n'imiryango yabo. Mu Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima yakoze kandi ikomeza gukora ibikorwa bitandukanye mu guhangana n'icyo kibazo. Usibye ibigo byo ku rwego rw'igihugu bishinzwe kwakira abafite ibibazo byo mu mutwe, Minisiteri yafunguye serivisi z'ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe mu bitaro by'uturere bisaga 28. Gahunda yo guhugura abantu ku nzego zose mu gusobanukirwa no kwita ku bibazo byo mu mutwe irakomeza hose mu gihugu, ndetse yabashije no kwegeranya abakora mu buzima bwo mu mutwe baba mu nzego za leta cyangwa se abigenga mu kugira urubuga basangiriramo ibitekerezo bakanafatanya mu bikorwa bitandukanye cyane cyane mu guhangana n'ikibazo cy'ihungabana mu gihe cyo kwibuka buri mwaka no kwita ku bibazo bitandukanye byo mu mutwe mu nzego zose z'abaturage. Mu kwizihiza uwo munsi hateganyijwe ibikorwa bitandukanye harimo ibiganiro bizahuza abahanga bo mu buzima bwo mu mutwe n'inzobere bikangurira Abanyarwanda kwivuza hakiri kare, kwirinda uburwayi bwo mu mutwe, gushakira hamwe ingamba zakoreshwa kugira ngo harusheho guteza imbere gahunda y'ibikorwa by'ubuzima bwo mu mutwe, kuko byagaragaye ko ubuzima bwo mu mutwe ari ishingiro ry'iterambere ry'umuntu ku giti cye n'abaturage muri rusange. Ibigomba gukorwa biracyari byinshi, ni nayo mpamvu iyi gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe ikomeza kuguma ku murongo w'ibikorwa by'ingenzi bya Minisiteri y'Ubuzima n'iby'abaterankunga.
nkaba mboneyeho akanya ko gukangurira abakora iki gikorwa bose gukomeza gukorera hamwe kugira ngo bazamure umusaruro n'ubufasha buhabwa abafite ibi bibazo cyane cyane hitabwa ku gushyira gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe muri gahunda z'ubuvuzi muri rusange ni ngombwa ko imiryango nyarwanda ishyigikirwa ikanahabwa ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo igire uruhare muri gahunda zo gufasha abafite ibibazo byo mu mutwe no kugira ngo turusheho kurinda no kwita hakiri kare ku kibazo ku bibazo byo mu mutwe inzego zifata ibyemezo zifatanyije n'abakora mu by'ubuzima bwo mu mutwe bakwiye kongera imbaraga mu guteza imbere no no gushyiraho umurongo ngenderwaho mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe turasabwa twese rero nk'abanyarwanda kwitabira no gutanga ibitekerezo muri ibyo bikorwa byose ndashimira guverinoma y'Ububiligi idahwema kwitanga itera inkunga iyi gahunda n'abandi baterankunga batandukanye bakomeje kugaragaza ubushake bwabo mu kwita ku buzima bwo mu mutwe kandi nkaba n'abasabaga ko bakomeza kongera imbaraga muri iyi gahunda kuko ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe gikomeje kugaragara nk'ikibazo cy'ubuzima bw'abaturage ndashimira muri rusange abakora mu buzima bwo mu mutwe kubera ubwitange badahwema kugaragaza rimwe na rimwe no mu mikoro idahagije ibikorwa bigakomeza bikagenda neza ndangije mbifuriza kugira ubuzima bwiza muri rusange n'ubuzima bwo mu mutwe by'umwihariko kandi nongera kubakangurira kwitabira no gufatanya mu bikorwa byo kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe murakoze mugire amahoro y'Imana za umunsi wo kwita ku buzima bwo mu mutwe hagamijwe gukangurira abatuye isi ku bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe u Rwanda rwifatanyije n'ibindi bihugu byo ku isi kwizihiza uwo munsi wahariwe kurushaho kuzirikana ku ruhare rwa buri wese mu kwita ku bafite ibibazo byo mu mutwe no kubafasha kongera kugira uruhare mu buzima bwa buri munsi ibyo bigakorwa bijyanye no kubarinda akato bakabakorerwa niyo mpamvu guhera ku itariki ya 10 ari uyu munsi kugeza ku itariki ya 20 Ukwakira 2008 iyo minsi yose yahariwe ibikorwa byo kwizihiza no gukangurira abanyarwanda muri rusange uburyo twafatanya mu gukumira no kwita kubagaragayeho ibibazo byo mu mutwe Insanganyamatsiko yatoranyijwe uyu mwaka w'2008 iragira iti twese hamwe duharanire gusobanukirwa n'ubuzima bwo mu mutwe tunarwanya kato banyarwanda banyarwandakazi namwe inshuti z'u Rwanda ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima ribona ko ubuzima bwo mu mutwe atari ukuba umuntu atarwaye cyangwa adafite ibibazo byo mu mutwe gusa ahubwo ari ukumererwa neza mu mibanire n'abandi no kumva muri we atekanye ashobora gukoresha ubushobozi bwe kugira ngo ahangane n'ibibazo bimugarije kuri ibyo ikaba yibutsa ko bikenewe ko hazamurwa imibereho y'abantu ikarushaho kuba myiza ndetse n'ibibazo byo mu mutwe bigakumirwa bikanavurwa neza kugeza ubu miliyoni 150 z'abantu ku isi bagaragayeho ibibazo byo mu mutwe binyuranye nk'ibyo gukoresha ibiyobyabwenge abenshi bafite agahinda katagaragarira buri wese umuntu akigunga
kandi abenshi muri bo ni abatarigeze babona ubafasha na buto. Hejuru y'ako kababaro no kutabona ubufasha bukwiriye, kandi mu gihe abagaragayeho uburwayi bahabwa akato no gukumirwa, ibyo byose bikaba byongera umubare w'ibibazo bagaragaza no kutitabwaho n'imiryango yabo. Mu Rwanda, Minisiteri y'Ubuzima yakoze kandi ikomeza gukora ibikorwa bitandukanye mu guhangana n'icyo kibazo. Usibye ibigo byo ku rwego rw'igihugu bishinzwe kwakira abafite ibibazo byo mu mutwe, Minisiteri yafunguye serivisi z'ubuvuzi bw'indwara zo mu mutwe mu bitaro by'uturere bisaga 28. Gahunda yo guhugura abantu ku nzego zose mu gusobanukirwa no kwita ku bibazo byo mu mutwe irakomeza hose mu gihugu, ndetse yabashije no kwegeranya abakora mu buzima bwo mu mutwe baba mu nzego za leta cyangwa se abigenga mu kugira urubuga basangiriramo ibitekerezo bakanafatanya mu bikorwa bitandukanye cyane cyane mu guhangana n'ikibazo cy'ihungabana mu gihe cyo kwibuka buri mwaka no kwita ku bibazo bitandukanye byo mu mutwe mu nzego zose z'abaturage. Mu kwizihiza uwo munsi hateganyijwe ibikorwa bitandukanye harimo ibiganiro bizahuza abahanga bo mu buzima bwo mu mutwe n'inzobere bikangurira Abanyarwanda kwivuza hakiri kare, kwirinda uburwayi bwo mu mutwe, gushakira hamwe ingamba zakoreshwa kugira ngo harusheho guteza imbere gahunda y'ibikorwa by'ubuzima bwo mu mutwe, kuko byagaragaye ko ubuzima bwo mu mutwe ari ishingiro ry'iterambere ry'umuntu ku giti cye n'abaturage muri rusange. Ibigomba gukorwa biracyari byinshi, ni nayo mpamvu iyi gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe ikomeza kuguma ku murongo w'ibikorwa by'ingenzi bya Minisiteri y'Ubuzima n'iby'abaterankunga. Nkaba mboneyeho akanya ko gukangurira abakora iki gikorwa bose gukomeza gukorera hamwe kugira ngo bazamure umusaruro n'ubufasha buhabwa abafite ibi bibazo, cyane cyane hitabwa ku gushyira gahunda y'ubuzima bwo mu mutwe muri gahunda z'ubuvuzi muri rusange. Ni ngombwa ko imiryango nyarwanda ishyigikirwa ikanahabwa ubumenyi n'ubushobozi kugira ngo igire uruhare muri gahunda zo gufasha abafite ibibazo byo mu mutwe no kugira ngo turusheho kurinda no kwita hakiri kare ku bibazo byo mu mutwe. Inzego zifata ibyemezo zifatanyije n'abakora mu by'ubuzima bwo mu mutwe bakwiye kongera imbaraga mu guteza imbere no gushyiraho umurongo ngenderwaho mu bijyanye n'ubuzima bwo mu mutwe. Turasabwa twese rero nk'Abanyarwanda kwitabira no gutanga ibitekerezo muri ibyo bikorwa byose. Ndashimira Guverinoma y'Ububiligi idahwema kwitanga itera inkunga iyi gahunda n'abandi baterankunga batandukanye bakomeje kugaragaza ubushake bwabo mu kwita ku buzima bwo mu mutwe, kandi nkaba nabasabaga ko bakomeza kongera imbaraga muri iyi gahunda kuko ikibazo cy'ubuzima bwo mu mutwe gikomeje kugaragara nk'ikibazo cy'ubuzima bw'abaturage. Ndashimira muri rusange abakora mu buzima bwo mu mutwe kubera ubwitange badahwema kugaragaza rimwe na rimwe no mu mikoro idahagije ibikorwa bigakomeza bikagenda neza. Ndangije mbifuriza kugira ubuzima bwiza muri rusange n'ubuzima bwo mu mutwe by'umwihariko, kandi nongera gukangurira kwitabira no gufatanya mu bikorwa byo kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Murakoze, mugire amahoro y'Imana. Okay. Ka paragraph ka nyuma gusa.
Okay, conclusion is all that. Sawa. Gushimira cyangwa. Kaya kandi ma ko gusoza. Okay. Preseda para poder. Butoi. Tugende. Ndangije mbifuriza kugira ubuzima bwiza muri rusange n'ubuzima bwo mu mutwe by'umwihariko kandi nongera kubakangurira kwitabira no gufatanya mu bikorwa byo kubungabunga ubuzima bwo mu mutwe. Murakoze, mugira amahoro y'Imana.